ni wowe nyirabantu niwe muremyi wabo turagushimye duteraniye hano muri gahunda yo kwibuka ku nshuro ya 27 abacu bazize genocide yakorewe abatutsi mwaka w'1994 wasezeranye kutwubaka kandi ukatwubaka neza ku buryo tuba twubakitse by'ukuri no mw'uyu mwanya iyo nyubako yawe turayikeneye mu izina rya Yesu amen. Reka rero twakire umushumba w'ururembo rwa Gihundwe kuba bugufi no kuduha ikaze. Banya kubaho umuvugizi n'umuvugizi wungirije bitorero ADEPR mu Rwanda, banya kubaho abashumba b'indembo n'abamaparuwasi bahagarariye abandi muri uyu muhango, nyakubahwa Vice Mayor, nyakubahwa President wa Ibuka mu Karere ka Rusizi, miryango bavandimwe, inshuti muhagarariye imiryango y'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, by'umwihariko abarokoke hano i Gihundwe, bakristo ba ADEPR, ururembo rwa Gihundwe n'abandi bose badukurikiye mu buryo bw'ikoranabuhanga no kuri Life Radio hirya no hino ku isi, nimugire amahoro y'Imana kandi mukomere. Mfashe uyu mwanya wo kubaha ikaze hano i Gihundwe, aho twahuriye mu muhango wo kwibuka ku nshuro ya 27 Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'1994 mu rwego rw'itorero ADEPR ururembo rwa Gihundwe rugizwe n'amatorero yose akorera mu turere dutatu twa Rusizi, Nyamasheke na Karongi, aho twibuka kugeza ubu mu mibare imaze kumenyekana abakristo bageze ku 843 biciwe hirya no hino mu nsengero n'ibigo by'itorero ryacu, ariko by'umwihariko tukibuka nanone abiciwe hano mu kigo cya Groupe Scolaire ya Gihundwe hari ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu 1994. Ubuyobozi bwa ADEPR ururembo rwa Gihundwe muri iki gihe twiyemeje gukomeza gukusanya amakuru y'ibyabereye mu rurembo rwacu kugira ngo bidufashe kubaka amateka mashya, kandi twiyemeje ko tuzakomeza kumenya uko abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi babayeho n'uburyo bwose bwakomeza kubafasha kwiyubaka bidakozwe muri ibi bihe biba byarateguriwe kwibuka gusa, tukarushaho kandi gutanga umusanzu wo kubaka igihugu kizira amacakubiri n'ingengabitekerezo ya Jenoside binyuze muri gahunda zitandukanye z'inyigisho zuzuye n'ibikorwa bihamye byubaka umuntu mu buryo bwuzuye. Nkaba ngira ngo mbahe ikaze muri uyu mwanya ibikorwa byose tugiye gukorera hano bibi bikomeza kudufasha kwibuka kandi twiyubaka. Mugira amahoro. Arakoze nyakubahwa umushumba w'ururembo kutwinjiza muri uyu muhango nyirizina atwakira, kandi usabe abitabiriye twese guhagarara tukibuka umunota umwe abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Ashobora kurahuka. Reka rero twakire nanone indirimbo ya Korale Betania kandi babikore vuba vuba.
Saba Madame Esperance we nubundi kuguma hariya kuri microphone mu mwijima w'icuraburindi niho umucyo uboneka cyane no mu mwijima wa genocide imana yacu yakomeje kumurika nicyo gituma hari abayirokotse Esperance mu mwanya twagira ngo atubwire uko yabonye ukuboko kw'Imana icyo gihe murakoze cyane twibuke twiyubaka byiringiro byo kubaho turabifite Imana ishimwe asabaga Madame Viviane ntabe kure ya Esperance amwegere uyu mwanya dusabye gutanga ubuhamya kandi turabufite Imana yarabuduhaye ariko kubwo igihe dufite turavuga ibintu bikeya kuri byinshi Imana yakoze ahangaha turi muri iki kigo cy'amashuri muri kiriya gihe cyo muri 94 abantu bari gupfa hahungiye abantu benshi cyane baturutse imihanda myinshi bahamara igihe kitari gito ariko biza kuba ngombwa ko babajyana muri stade bakabashyira aho abandi bari bari muri stade ariko biza kuba ngombwa nabwo ko hari abantu b'abakozi bakoreraga iki kigo imiryango mikeya isaba ubuyobozi ko bareka bakaguma hano ubwo buryo twagumye hano abandi barabajyana muri stade tuguma hano rero ntabwo twahagira ubuzima bwiza abandi bamaze kubajyana twabuze naho kurara twararaga hanze ibyo kurya byari ibibazo ariko Imana yabanye natwe ku itariki eshatu rero arizo none twibuka niho hagati ya saa saba na saa munani twari turi hepfo hariya tugiye kubona tubona abasirikare baraje baradufata aho twari turi babinjira muri refe bakoramo abari barimo abandi barashakashaka hano nihuse icyo bari baje gukora nyine bari bakizi noneho rero batwicaza muri iyi nzu basirizamo inkwi
aminota mike cyane wari entanda witwa Fideli bamubaza abo bantu watangiye gusobanura ntibabyumva bamukubita inshyi bamukurura bamusubiza inyuma nicyo twibutse kubona bahita barasa mu kuturasa rero barashemwe amasasa atari make nyuma bateramo na grenade grenade rero niyo yamfashe ukuboko kw'imoso grenade mfata ukuboko kw'imoso ariko abantu barapfa abandi barakomereka abandi banagirirwa umugisha ntihagera n'amayekara bageraho tubaho nzi ko ndi bupfe twibyihuse abantu bamwe bata kuvuga bati bariya abantu se bamwe barapfuye abandi bariho se abandi barakomeretse biragenda gute bashaka imodoka baratujyana mu bushenge kubera igihe nyine muri hangana batujyana mu bushenge bamwe ntibagezeyo bagiye bapfira mu nzira abandi baguyeyo abandi baratuvura imana ikorera mu bavuzi turakira imana ishimwe rero ko yabaye mu ruhande rwacu nuko ibyabereye hano byari ibintu bikomeye na nyuma yuko baturashe haje kubaho nyine ko abari baduhururije n'ubundi bagiye bashakashaka uwaba warokotse ayo masasu hari abo bagiye bafata nyuma yacu bakabica n'imihiri n'imipanga n'ibyuma impfu z'urubozo kubera abanyeshuri bari hano nibo babaye ba nyirabayazana ariko n'ubuyobozi ntabwo bwabashije kubungabunga ubuzima bw'abantu bari baje babagana nihuse rero nuko ukuboko kwanjye kw'imoso kubakuragiye nahoraga numva mbonye kwa muganga bagukuyeho numva nta byiringiro byo kubaho nkumva buri buke mpfa nkumva buri buke mpfa iyi myaka 27 sinari nzi ko nzayimara nkiriho ariko Imana rero yakomeje kubana nanjye nari mfite ikibazo cy'ukuntu nzasabiriza ariko Imana yandinze gusabiriza Imana indemera akazi Imana njya nyishimira Imana indemera andi maboko ntabura kuvuga indemera amaboko impa umutware impa n'umwana iryo ni ishimwe ntabura gushimira Imana ko muri iki gihe yasannye umutima wanjye kandi ngashimira n'ubuyobozi bwabaye hafi y'abanyarwanda bukirukana ikibi bukakuraho amacakubiri ubu tukaba turi umwe ngashimira n'ubuyobozi bwa DPR kuko sinzibagirwa ko bangabiye inka ku manywa y'ihangu iryo byose ndabibashimira aho ngeze ubu rero Imana yandinze gusabiriza kandi ndayishimira kandi ndiho kandi nzanakomeza mbeho kumugara si ugupfa ahubwo kumugara ibyo byose nabyo Imana yari izi ko muri iki gihe nzaba ndi kuvuga gukomera kwayo murakoze komera shenge ntugahutare abayobozi b'indembo mpereye ku bayobozi abavugizi b'itorero ADEPR mu Rwanda miryango iteraniye hano mwaje kwibuka abo twabuze muri Jenoside yakorewe Abatutsi nyakubahwa Vice Mayor kamwe intumwa ya meya muri uyu muhango bavandimwe ubu turi kwibuka ku nshuro ya 27 Abatutsi baguye hirya no hino mu gihugu kuri iyi tariki by'umwihariko tukaba twaje kwibuka abaguye muri iki kigo cya Groupe Scolaire ya Gihundwe ku itariki nk'iyingiyi mu masaha ari buze kuza na saa sita saa saba hafi aho niho ahangaha hari hacuze umwijima amanywa ava nyamara abatwibuka bahahungiye abenshi ari abakozi cyangwa imiryango yari yizeye kuharokokera nubwo nyine atari ko byagenze bishwe nabi barashwe kandi barashwe n'abakagombye kubarengera kuko ababishe byibuze by'ikubitiro
atara abaturage bagenzi babo nubwo nabo babikoraga ariko aba ni abajandarume ba leta y'icyo gihe bishwe na leta rero ubundi muzikora tugira inshingano zo kurengera buri muturage iyi ngiyi ntabwo twayibonera inyito ariko byarabaye aba bantu bishwe abayobozi b'itorero bahari nyamara bo barinzwe neza binakomeye ariko reka no gutinda kwicyo mvuge ko nta joro ridaca igihugu cyagize intwari zirwanya iyo leta mbi none turi mu gihugu giha buri wese agaciro ke miryango iteraniye hano kandi bavandimwe mwarokotse uyu mwanya wo kwibuka ndashaka kubakomeza mbabwira ko mushikama mugahatanira kubaho neza nubwo muzamwujuje icyo abo twabuze bifuzaga kuko babifurizaga kubaho neza no kugira agaciro mu gihugu cyanyu ntibagize amahirwe yo kubana namwe ubwo agaciro kabo kari muri mwe uyu mwanya reka nshime itorero rya ADEPR mu Rwanda ariko ngaruke by'umwihariko kuri iki gicumbi cyaryo cya Gihundwe ku buryo ryagiye ritegura buri mwaka uyu mwanya wo kwibuka ndetse ngaruke no ku bikorwa bimwe na bimwe byakozwe bigoboka abarokotse turababona byonyine mu gushyiraho uburyo bwo kwibuka nyine n'iki kimenyetso kiri hano kugira ngo aya mateka adasabangana ariko turanababona mu bikorwa byo kuremera abantu kugira ngo ubuzima bwabo bukomeze kurushaho kuba bwiza mwababereye ababyeyi n'abavandimwe mukwiye kubikomeza nanone navuga ko hari ibikorwa byatangiye hirya no hino by'isanamitima ariko nshaka kugira ngo nsabe nacyo nshaka gusozerezaho ko bizahabwa imbaraga zikwiye igihe turimo nicyo cya none cy'uyu munsi cyo guhuza abanyarwanda kuko ibyo leta yari ikeneye gukora bijyanye n'amategeko isa nk'iyabikoze ahubwo twebwe nk'abarimo sosiyete sivile amadini natwe nkayibuka ubwacu nimuze dusaranirane kugira ngo aba banyarwanda bagiranye amaba akabije turwane intambara yo kongera kubohoreza mu gikumba kimwe nibwo namwe mwazagira intama zifite aho zihuriye ndashaka rero kuvuga ko twongera inyigisho z'ubumwe n'ubwiyunge kugira ngo tugire umuryango wunze ubumwe kandi ugamije iterambere rya bose mucye twibuke twiyubaka murakoze turamushimiye umuyobozi wa ibuka ku butumwa atugejejeho ngo bishimira kuba bafite igihugu ngo ariko gifite umutima nk'uw'itorero ntekereza ko muri iki gihe muri leta guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda turabarusha leta yacu ni leta ishyize umuntu imana yaremye imbere turabishimira nk'uko umuyobozi wayibuka amaze kubivuga ariko dufite umuyobozi uhagarariye ubutegetsi bwite bwa leta vice mayor nawe watugeneye ubutumwa kuri iyi minsi kuri uyu munsi tumurarike kubahwa umuvugizi w'itorero rya ADEPR mu Rwanda nyakubahwa umuvugizi wungirije w'itorero rya ADEPR mu Rwanda banyakubahwa bashumba b'indembo n'abashumba b'amaparuwase muri aha
nyakubahwa perezida wa Ibuka mu karere kacu ka Rusizi banyakubahwa abahagarariye imiryango yarokotse genocide by'umwihariko yarokokeye muri ubu busitani bw'itorero muri iki kigo cya Groupe Scolaire ya Gihundwe ndetse n'abandi batabashije kugera ahangaha bitewe n'ibihe turimo by'uko tugomba kwibuka ariko twiyubaka kandi tunakumira icyorezo cya COVID-19 buri wese yakifuje kubaha kuko mu myaka yashize niko byajyaga bigenda ariko turizera twese turahangaha twabashije guhagararira abandi bitakunze nyine kubahagera ariko nabo badukurikiye mu buryo bugiye bunyuranye bwagiye bushyirwaho banyakubahwa bayobozi b'itorero tubashimiye cyane imbaraga mushyira muri ibi bikorwa byo kwibuka genocide yakorewe abatutsi mu 1994 hagamijwe gukomeza kubaka ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda hagamijwe gukomeza kurwanya abahakana n'abapfobya genocide yakorewe abatutsi ndetse hagamije kongera kubaka umuryango nyarwanda umuryango uzira ingengabitekerezo ya genocide. Mu izina ry'ubuyobozi bw'akarere turabashimira kuva uyu mwanya mwafashe mukagaruka hano mu karere ka Rusizi mu izina ry'itorero rya DPR kugira ngo mwongere guha agaciro uyu mwanya wo kwibuka genocide yakorewe abatutsi ndetse tununamire abashyinguye cyangwa se abaguye ahangaha by'umwihariko ariko n'ahandi hose mu gihugu cy'u Rwanda dukomeze twibuke twiyubaka. Izina ry'ubuyobozi bw'akarere kacu turashima cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ndetse n'ingabo za RPA z'umuryango FPR Inkotanyi zabohoye igihugu cy'u Rwanda zigahagarika genocide yakorerwaga abatutsi mu 1994 ndetse nyakubahwa Perezida wa Repubulika akagira uruhare rukomeye cyane hamwe n'abanyepolitike bitandukanije na genocide yakorewe abatutsi na n'imiyoborere mibi mu gihugu cyacu mu kongera kubaka igihugu cy'u Rwanda. Igihugu cy'u Rwanda gishyize imbere ubunyarwanda imbere kuruta ibyacamo ibice abana b'u Rwanda. Turashima rero ibimaze kugerwaho byinshi haba mu rwego rwo kongera kubaka ubunyarwanda haba mu rwego rwo komora ibikomere ku barokotse genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ndetse no kubafasha mu buryo bunyuranye. Natwe rero umusanzu dufite no gukomeza kumushyigikira no gukomeza kwiyubakira igihugu cyacu no gukomeza kugira uruhare mu bikorwa byose byubaka igihugu cyacu mu bikorwa byomora ibikomere kubarokotse genocide yakorewe abatutsi ndetse no gukomeza kubaka ubumwe n'ubwiyunge no gukomeza gukangurira abagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi 1994 gukomeza gusaba imbabazi no kwegera abo bahebukiye kugira ngo babasabe imbabazi kandi babanire neza muri kino gihe. Mu izina ry'ubuyobozi bw'akarere tuzakomeza gufatanya n'ubuyobozi bw'itorero muri ibyo bikorwa byose mwimirije imbere byo kubaka ubumwe bw'abanyarwanda mu bikorwa byo komora ibikomere mu bikorwa byo kubaka umukristo w'umunyarwanda urangwa n'indangagaciro za kinyarwanda kurusha kuba yarangwa n'amacakubiri ayariyo yose. Mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi byagaragaye ko itorero ritahagaze mu mwanya waryo ngo rirwanye cyangwa se ryamagane ikibi cyakozwe mu gihugu cyacu ari nabyo byanatumye ntabwo nabura kuvuga ko mu batutsi bazize genocide muri kiriya gihe harimo n'abayoboke b'itorero rya ADEPR mu Rwanda bishwe muri genocide ndetse
bamwe banicwa n'abagenzi babo basangiraga igaburo ryera bafatanyaga gusenga iryo ngiryo na icyo ngicyo navuga ko ari ugutsindwa kwabayeho muri kiriya gihe tugomba twese kwemera ahubwo bikadutera imbaraga nyinshi cyane nyine koko yo kubaka ubukristo buzima bushingiye ku cyo ijambo ry'Imana koko riteganya kandi tugashyira tukitanga tutizigama mu kubaka ubunyarwanda mu kurwanya abahakana n'abapfobya genocide ndetse n'ingengabitekerezo ya genocide tukayihagurukira twese tukayirwanya ahubwo tugashyira imbere inyigisho z'ubumwe n'ubwiyunge tugashyira imbere ubunyarwanda koko bikava mu magambo tukabishyira mu bikorwa uko dushoboye kose nta mbaraga na nkeya twizigamye nta n'umwanya na mutoya dutaye mu izina ry'ubuyobozi bw'akarere turabizeza rero ubufatanye muri urwo rugamba ariko no mu bikorwa bindi byose dusanzwe dufatanyamo numva rero ni umwanya wo kubakomeza ni umwanya mwese wo kongera kubihanganisha ndetse n'imiryango nyine itabashe kuboneka ahangaye urukotse genocide mwese turabakomeje muri kino gihe dukomeze twibuke twibaka murakoze cyane turamushimiye bismeya kandi iyo turarike nyakubahwa umuvugizi w'itorero ADEPR nawe atugezeho ubutumwa yatugeneye kuri uyu munsi nyakubahwa mu buvugizi wungirije w'itorero rya Pentekote mu Rwanda ba nyakubahwa bashumba b'indembo turi kumwe ari umushumba w'irembo rwa Kigali unahagarariye ku rwego rwa ADEPR komisiyo ishinzwe ibikorwa byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'umushumba w'irembo rwa Huye mufatanije muri iyo komisiyo nyakubahwa mushumba w'irembo rwa Gihundwe watwakiriye uyu munsi nyakubahwa vice mayor unahagarariye umuyobozi w'akarere muri iyi gahunda umuyobozi wayibuka mu karere ka Rusizi ba nyakubahwa bashumba abakozi b'Imana turi kumwe muri iki gikorwa cyaduteganije uyu munsi wa none ba nyitorero ba ADEPR mwitabiriye ari abari hano ari n'abadukurikiye mu buryo bw'ikoranabuhanga bayoboke bandi madini n'amatorero baturage mwese mwaje kwifatanya natwe muri iki gikorwa ariko by'umwihariko abahagarariye imiryango y'abarokokeye genocide hano Igihundwe tubanje kubashimira umutima mwiza wo kwifatanya n'abanyarwanda muri iki gihe cy'iminsi ijana yo kwibuka ku nshuro ya 2027 genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994 ndetse by'umwihariko muri iki gikorwa kibera hano Igihundwe aho twibuka abatutsi biciwe mu rwunge rw'amashuri rwa Gihundwe ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa 5 muri 1994 turazirikana kandi ko iki gikorwa kibaye mu gihe kidasanzwe bidusaba kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya coronavirus impamvu dukwiye kukirinda ni uko abakiriho dukwiye kubarinda ubundi gupfu rwabatwara kuko turabakeneye rero ntabwo ari ibihe bisanzwe twakabaye turi kumwe turi benshi twakabaye turi guhumurizanya turebana amaso ku maso ariko nabwo ni byiza ko twishakamo ibisubizo ndashaka gutangira rero mbahumuriza mpumuriza abanyarwanda mpumuriza abarokotse genocide yakorewe abatutsi by'umwihariko mpumuriza abarokokeye ahanga ijambo ry'Imana muri Zaburi 46 biratubwira ngo Uwiteka niwe buhungiro bwacu akaba n'imbaraga zacu kuba hari abarokotse genocide nuko Uwiteka ari ubuhungiro kandi kuba hakomeje kwiyubaka nka esperance nuko Uwiteka agenda adufasha gutera intambwe adufasha kubona imbaraga no mu gihe umugambi
w'ababisha bategwe bakanakora genocide wari wo kumaraho wari wo kurangiza ariko umugambi w'Imana Imana igitanga ubuzima kandi Pawulo yandikiye itorero ry'Abakorinto mu rwandiko rwa kabiri igice cya mbere yababwiye ngo Imana iduhumuriza no mu makuba yacu yose ariko impamvu bikora ni ukugira ngo natwe duhumurize abandi yo kimwe n'abandi bakotse genocide bakomeje gutanga uyu musanzu ukomeye wo guhumuriza abanyarwanda nkuko twabyumvise mu buhamya bwa Esperance mu bagokokiye hano mu rwunge rw'amashuri rwa Gihundwe gukunda mugenzi wawe nkuko wikunda byaheze mu magambo gusa mu gihe Bibiliya idusaba gukunda idusaba gukora iby'iryo jambo atari gupfa kuryumva gusa niko Yakobo yabyanditse mu gice cya mbere mu ngoma 22 mu gihe rero turi mu rugendo rwo kwibuka twiyubaka ni byiza ko twibwiza ukuri tugashima aho intambwe zigeze zo kwiyubaka haba ku ruhande rw'itorero haba mu gihugu kutoratandukanye ariko ni byiza ko nk'abanyamatorero tubushaho kwibwiza ukuri dukwiye kwibaza icyabuze cyatugeje kuri genocide yakorewe abatutsi mu gihe igihugu cyari kigizwe n'umubare munini wabo twita abakristo ibi abashumba dukwiye kubyibaza yewe n'abayoboke b'amatorero dukwiye kubyibaza tukwibaza atari ko kiragiye n'iki cyabuze cyatumye iri jambo ry'Imana twigishaga twigishwaga ritubwira gukunda ritubwira impuhwe ritubwira ineza ritubwira gukunda mugenzi nk'uko wikunda bigera muri 94 ndetse na mbere yaho iri jambo abantu bakaryirengagiza iri jambo ntirishyirwe mu bikorwa ibyo nibyo bikwiye kudutera ikimwaro mu gihe tubona byarageze nubwo mu bigo nk'iby'amatorero nk'aha turi havugirwaga ubutumwa bwiza bwo gukundana uyu munsi twari duhagaze turi kwibuka genocide yakorewe abatutsi yahabereye ibyo ntibyari bikwiye kubaho ariko ni byiza kwibwiza ukuri tukwemera uko gutsindwa kugira ngo bidutere kwibaza ngo uyu munsi ubukristo turi kubaka bumeze gute burangwa n'iki ubukristo turi kubaka buratuganisha he ni byiza ko iki dukomeza kugitekerezaho kiba umukoro wa buri muntu wese kiba umukoro w'umushumba wese kiba umukoro w'umunyetorero wese kwibaza ngo ese ni gute turi kubaka icyabuze muri kiriya gihe kugira ngo ubukristo dufite uyu munsi busigasirwe n'ukuri busigasirwe n'ubumwe busigasirwe n'urukundo kugira ngo iyo evangeli twahawe uyu munsi noneho tuyishyire mu bikorwa nuko tubanza kwemera gutsindwa kwabayeho niyo mpamvu nk'itorero dukomeje guhamagarira ababuze ubumuntu muri genocide yakorewe abatutsi kumva no kumvira ubutumwa bwo kwihana kwihana ibyaha no kubabarirwa kugira ngo biyunge n'Imana n'abanyarwanda muri rusange ndetse nabo bahemukiye by'umwihariko iyo ni fondasiyo cyangwa se urwo ni ugufatiro rwo kugira ngo turusheho kubaka ubumwe bukwiye kuturanga nk'abanyetorero bukwiye kuturanga nk'abanyarwanda nk'uko mubizi genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 94 yagize ingaruka zitandukanye iyo tumaze kwemera urwo ruhari binatuma tugira imbaraga zo gufatikanya kugira ngo dukumire kandi turinde tunafatanye mu rugendo rwo kwiyubaka twashima ibyitoro bimaze gukora ariko nabwo uyu ni umwanya wo kongera gusubiza amaso inyuma tukareba n'ibindi byakorwa bishya hari bimaze gukorwa twishimira kandi bigenda bitanga umusaruro nko gushyira mu mirimo ikorwa mu itorero serivisi y'isanamitima n'ubumwe n'ubwiyunge kandi igenda ikorwa ahantu hatandukanye mu gihugu mu kubanisha abanyarwanda mu gufasha ko genocide yasigiye abayirokotse ibikomere ibigaragara n'ibitagaragara haba ku mubiri haba mu mutima haba mu marangamutima rero hakeneye uburyo
bwo gukomeza gufatikanya mu rwego rugendo rwo kwiyubaka. Turashima uburyo iyi service igenda itanga umusaruro mu gufasha muri urugendo rwo kwiyubaka. Ariko kindi ni ugushyiraho gahunda zo kwibuka nk'izi twakore hano mu rwego rwa Gihundwe kandi zinakomeza muri iminsi ijana hirya no hino matora aho dukorera birimo kugira ngo dukomeze gusangira aya makuru tubike aya mateka uko dukomeza kubiganiraho ni nabyo dukura mu masomo yo kutubwira ngo ibi ntibikwiye kuzongera kubaho niyo mpamvu ari byiza ko mu buryo ngaruka mwaka hakomeza kubaho ubu buryo tugasigikana ko hariho abapfobya abahakana genocide ikora abatutsi na niyo mpamvu gahunda nk'izi uko tubiganiraho binadufasha kubabwiza ukuri binadufasha nabo kwibutsa kwibwiza ukuri kugira ngo badahakana ibyo babonye badahakana ibyabaye badahakana ibyo bakoze kandi uko abantu bibwiza ukuri ijambo ry'Imana ritubwira ko ukuri kurabatura kandi ukwemeye wese abona ubugingo ngana ku musozo ubutumwa bw'umwihariko twaha abarokotse genocide yakorewe abatutsi aho Gihundwe icya mbere ni icyo kubashimira kubashimira ko gukomeza kubaho byabaye kubihitamo byabaye ko abantu bagira izimbaraga zo gukomeza gutera intambwe tubashimira ko mwakomeje kwihangana mukabana neza n'abaturanyi banyu yewe barimo nabo mwababariye twababwira kandi ngo nimuhumure mukomeze mutere intambwe ibyiringiro byo kubaho birahari ibi byiringiro byo kubaho kandi turabikura ku mana imana yakoresheje kubaho ubuzima imana yabahaye kurokoka imana yabahaye kubaho ni byiza kwibaho kwibaza ngo ese ko imana yampaye gukomeza kubaho yagitewe mugambi Yemeye yavuze ko Imana izi ibyo yibwiga kutugirira ni ibyiza. Abarokotse genocide yakorewe abatutsi rero twabwira ngo ibyo Imana ibibwiraho ni ibyiza. Kandi buri munsi ni byiza ko wibaza niba koko intambwe y'igutera zikuganisha muri umugambi w'ibyiza Imana ikwifuriza. Ariko ikindi igihugu kirabifuriza ibyiza. Turashimira igihugu cyiza Imana yaduhaye, turashimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame turashima cyane amahitamo yabaye yo kubakira ku bumwe bw'abanyarwanda yo kubaka ubunyarwanda yo kubaka igihugu gifite icyerekezo kimwe kiganisha abantu mu iterambere igihugu kirwanya ndetse kidashyigikiye amacakubiri n'icyatandukanya abanyarwanda rero igihugu cyakomeje gutanga umusanzu wo kubaka abarokotse genocide yakorewe abatutsi guhera ku musanzu wo guhagarika genocide uyu munsi wa none dukeneye kwibaza nk'abarokotse genocide ngo mbese niki ubuyobozi bw'igihugu cyacu butwifuriza barifuza ko tuba abandi barifuza ko tugera ku biki barifuza ko mu myaka iri imbere tugera ku ruhe rwego rero ni byiza ko ibyo dukomeza kubyibaza ariko ikindi itorero naryo rirahari uwo munsi ku wundi ni byiza ko natwe dufatikanya kuko itorero ni umuryango mwarifite turi kumwe tuzakomeza dufatikanye kugira ngo ikibi ntikizongere kugira ngo genocide ntizongere kandi ikigeretse kuri ibyo kugira ngo dukomeze gufatikanya kugira iki cyizere cy'ejo hazaza cyo kuba ndatoza nongera kubashimira mwese mwaje kugira ngo dufatikanye n'urembo rwa Peri Gihundwe muri iki gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 27 genocide yakorewe abatutsi by'umwihariko twibuka genocide yakorewe hano ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatanu tunafata mu mugongo abaharokokiye tubabwira ngo turi kumwe tubabwira ngo dukomeze dufatikanye gutera intambwe mu kanya
turagira umwanya wo gushyira indabo kuri aka gakota k'urwibutso mwateguwe n'itewe kugira ngo dukomeze tubike aya mateka dukomeze tubazirikane abacu twabuze kandi dukomeze tunibaze ngo nubwo badahari batwifurizaga ibyiza badushakiraga ibyiza kugira ngo uko dutera intambwe umunsi ku wundi tujye tugira ijwi ritubwira ngo ikivi cyanyu tuzacyusa ndabashimira mwese rero kandi mbabwira ko dukwiye gukomeza kwibuka ariko tuniyubaka Yesu abaho umugisha dushimiye nyakubahwa umuvugizi ku bw'ubu butumwa bw'ihumure Imana imuha umugisha kandi nk'uko asoma Yeah.